Gabeteshamo n'ifu y'igikoma yo kubaha isobanutse tugahaha imboga. Mutuyimana Alice ni umubyeyi wo mu karere ka Musanze mu murenge wa Kinigi mu kagari ka Kampanga. Alice we kimwe n'abandi babyeyi bahabwa amafaranga ibihumbi 30 mu gihe cy'amezi 3 mu rwego rwo kubafasha kubonera abana babo indyo yuzuye kugira ngo batazagira ikibazo cy'igwingira. Bavuga ko nyuma yo guhabwa aya mafaranga imikurire y'abana babo yagiye izamuka mu buryo bugaragara. Ntarayabona hari igwingira. Ubu murabona mfite imyaka 8 yapimaga ibiro bikeya ariko uyu nkurikije uko bimeze uyu afite amezi 9 apima ibiro 10 yarwara atarwara kubera ari mu mibereho myiza apima ibiro 10 kandi afite amezi 9. Hari n'ayahabwa habaga igihe umwana gukunda kurwaragurika mbese ntitubone ubufasha bw'iki bwo gushaka imboga nangasi n'iryo ry'ibikuri rikangora ariko bono ndi kubibona bitanguye. Umwana byaramfashije kuko ubu ngubu ari kurya nkagura naguze inkoko ari kujaragera igira ikamugeraho imboga zikaje ziramugeraho. Ayo mafaranga kuranye nyafashe rimwe barayampaye nguramo inkoko 2 imwe ratera mu mariko ry'igi ku gihe nguramo igifu yamvange y'ingikoma yanyo y'amabarane wumvaga nabyo nyihahama. Umwana ari kugenda ari kujajuru mbese ubwo nta kintu arabishinja. Kuba aba babyeyi bakoresha neza aya mafaranga bahabwa bityo n'ingaruka nziza zikagaragara ku bana babo ngo ntibibuza ko hari abandi babyeyi bamwe na bamwe babona bagifata ayo mafaranga bagahita bahitira mu kabari abandi bakayakoresha ibyo kwinezeza. None se buri wese kaba ari kwihugira hari kureba hari haba yapfusha ubusa hari n'abayagira mu mushinga runaka. Nabagira inama nawe yo kugira ngo baje barareba bavuge bati aya mafaranga duhawe tugomba kuyakoramo akantu runaka. Baduhaga 30 mu mezi 3. Hari abantu batubwiye nabo badamu bati akayafata agahita ajya mu kabari. Aba bantu babagiriye nawe? Abantu bafite imyumvire mibi. Ari amafaranga barayaduhaye ngo tuyije turayagaburamo umwana tumuguremo ya byiza nyine tumwiteho akure neza. None se bayagwa kajana muri kabare wa mwana ryagi warigura. Ku ruhande rw'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibikorwa by'iterambere mu nzego z'ibanze RODA Rwahama Jean Claude umuyobozi ushinzwe imibereho myiza muri iki kigo agaragaza ko aba bakoresha nabi iyi mpunga bahabwa bakwiye kwibuka ko ubu bufasha butazahoraho. Ubutumwa tubaha cyane cyane abo ngabo bakoresha inkunga babona mu buryo butari bwo turababwira ko ayo mahirwe atazahoraho. Bagomba kwegera abajyanama b'imibereho myiza barahari muri buri mudugudu ndetse n'inzego z'ibanze zibegereye kugira ngo barusheho barebere no kuri bagenzi babo bagenda batera intambwe bababera urugero. Ibyo rero nibwo butumwa tubaha mu rwego rwo guhwitura ababyeyi nk'aba bakoresha nabo ubufasha bahabwa mu rwego rwo gufasha abana babo kuva mu kibazo cy'imirire mibi ngo hifashishwa abantu bazwi nk'inshuti z'umuryango mu rwego rwo gukomeza kubagira inama. Umuhoza Honore, Flash TV mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda.